ugira imbabazi rwose uriya mukobwa wo wafashwe n'abagabo ku ngufu batanu cumi kandi nta n'umwe wagufashe ku ngufu warabitanga gureba wabihaga bo wabihaye nta n'igiceri banaguhaye uheze ukajya kubeshya ngo bagufashe saro wajya umva baranunsetse koko barahari ugasanga barajya kubeshyira ngo bamufashe ngo papa wanjye ngo yamfashe ku ngufu ugatinyuka ntujye ubibona papa wanjye yamfashe ku ngufu ngewe yankoraga gutya urumva utwo tuntu basigaye bakira kugira ngo cano zikore zizamuke zikorere ibingibi bibi sisaro hari akantu mukanya uvuze ngo ubu pasiteri cyane ko wowe ujya unavuga ati njyewe ntago njya nemera kuba umuntu ari pasiteri ku mbuga nkoranyambaga ati kuko hari benshi cyane baba bari mu rusengero kubera iki utabyumva kuko umuntu ashobora kuza kwigisha kuri izi mbuga nkoranyambaga zacu akanaba yakigisha umuntu utari basha kubagera muri urwo rusengero barahari ariko kandi nanone hari abandi babikora mu nyungu zabo urumva insengero zirahari abapasiteri bigisha ibyiza barahari ariko hari n'abandi baje bameze nka za zindi nk'impehe bameze nk'ibirura urumva haba bibiri ufashe ibintu byose uravuga mu kanwa gusa urumva ahantu ahubwo basigaye bafite ubunebwe ahubwo bafite inzara yo gushaka kurya cyane kurusha kwigisha wamara kutwigisha nk'uko nguko igihe cya korona niho naboneye ubusambo bw'abantu bamwe na bamwe niho naboneye ubusambo kuko nanjye ubwanjye abantu barampamagaye aho nashoboye kubafasha narabafashije b'abapasiteri wagize neza pe ariko ikintu cyari kibabaje ni ukujya gusaba umuntu ituro kandi nawe atasohotse mu nzu ntabwo yasohotse mu nzu uransaba ituro ugenda arikura he nawe ntabwo ufite urusengero ntirufunguye ntabwo naje gusenga ubwo wenda reka tuve ko uwo muntu aba yasevinze menshi yagombye kuba yarasevinze sinanze ariko noneho wasabye usamagaye n'uriya urumva imana yica inzira nyinshi hari inzira nyinshi wagumye wongeye kunyuramo kugira ngo ubone n'amafaranga unakore muvane mu maboko mu mifuka dukore n'ibindi bintu byinshi byazana amafaranga noneho rero naboneye ko ibintu bikomeye umuntu mwiriranywe niyo kuri abapasiteri bamwe na bamwe muri abagome ahubwo muri n'abatindi ubundi abantu be pasiteri titire pasiteri ni titire ikomeye kuva kera ni umuntu wambara ikoti wambaraga ikoti n'uyu munsi akaberwa akubahwa none babaye kuri yutube niyo nagiye gusenga ituro ryo ku isabato nari nariteguye nkarijyana nkarishyiramo hari kubera ko nzi ko rikora umurimo w'imana ni uwe ni ugufasha abantu urumva ni ugufasha abantu pasiteri arayarya abe menshi asaguke agende yubaka amashuri arengera abana urumva nk'idini ryanjye nakuriyemo nzi ko rikoze ibikorwa byinshi cyane kuba uri kuri yutube si umupasiteri ntibishobora kugira ingaruka nziza ubundi se ubukoraho iki aho kuri yutube bamwe benshi ni ibisambo harimo abantu birukanywe mu nsengero baciwe mu nsengero kubera ibyaha byabo bajya kuri yutube insengero bazivuzeho zimwe ziranafungwa kubera iki kubera ubugegera bwaje mu bapasiteri buri wese aravuka agashaka guhita aba pasiteri uwo munsi ngese ko ntamubaye ntabwo nari mfite impano yo kubwiriza se impano yo kubwiriza ngewe nabwiriza nanjye mugakizwa mukanafashwa ariko ntabwo ari umuhamagaro wanjye nisanze ndi muri gakondo ndimo kuvura abantu nkungira igicibwa ngo ndi umupfumu navuyemo abantu benshi hari abo byakunze n'abo bitakunze ko ntabwo ndi imana ariko abenshi bangiriyeho umugisha kandi barishimye baranashima urumva uwo nakomerekeje cyangwa ntakoreye neza ngo yishime nawe azambabarire ariko ntako nari nagize tujya tubona abapasiteri kuri yutube ati mu minsi yashize ati hari umupasiteri atigeze guhamagara asaba ngo amubwire ati ngewe ahubwo hari umupasiteri rwose unzengereje umereye nabi ati wamumuti bikagenda gutya na gutya ibyo bintu bishobora kubaho umupasiteri akagusaba kuba mugenzi we wamumuta akagira igikundiro kurenza undi ari umupasiteri gusa se byinshi no gushaka imbaraga abenshi ntabwo bashaka imbaraga z'imana azi ko utanga izo mbaraga se cyane none se twebwe muri gakondo gihe nicyo kintu cyiza nkunda iyo umuntu aje yambaye n'umwenda w'akazi we apana kuza yishayisha
hariho nk'abantu bajyaga bazaga ageri wanje yakubitara rundi baziranye gacinyo mu mutije ngo mbonye umuntu uziranye nawe ngo umushire mu gikari mwese mwuka byara baje ko mwese mwahuriye mwese muze gushaka buri munsi afite ikimuzanye byagenze bite ko mugongana wakaza cahirya yirukanka nawe undi nawe mukubusa baso bose bakaje bakagongana niba ushaka kugira ngo wende utaza kugira abantu bakubona uje ubivuga mbere wabwo utigenzaza gutya nkaguha amasaha y'abantu bose baba bamaze kugenda ukaza ukivuza ukitahira amahoro kandi ikindi ni uburenganzira bw'umuntu kuba atahuza andi masi kubera ko abanyarwanda twabaye ababi umuntu araza mwamara kwahurira mwese mushaka umuti w'agasohoka akakuvuga uriya muntu ajya mu bapfumu uriya muntu ajya mu barozi ubwo redi batwise abarozi banyise umurozi nanjye uyibye n'umuntu uyi tujya hari uje kwata ku muntu isi rero yatwegereje abantu bose muzabona n'ibitari ibingibi urumva muzajya hurudukiriya mu mubone yegereye umuntu atagomba guhangara ahubwo abantu bakomeye aba VIPs begerewe n'ingegera zose kubera yuko isi yatuzaniye ntabwo ubundi se aho nakwicara ntushobore no kwicara ntagire ngo watera mu ngo uhagere ariko kubera social media yakunyegereje urampangara urumva ukamvuga ukantuka urahangara minisitiri ukamutuka uruhangara umuyobozi ukuyobora ukamutuka ngo ntago meriya bazayibona cyangwa bagize gutya leta kubera ko nayo yemera uburenganzira bw'umuntu bikabaho ariko ubundi ntago byabagaho ushobore kwegerana n'abakomeye niba uje kwegerana n'abakomeye rero umenya abakomeye uburyo wegerana nabo urumva uje wambaye ibikoto turutse iyo ngiyo ngo uje kuba pasiteri uje kwica izina ry'abandi hari abapasiteri hari abapadiri urumva hari abanyamadini bubashywe bakomeye banabyize bafite amarisansi yabo nawe ugahuruduka iriya from nowhere uraje no ntabwo ari ibyo ngibyo ntabwo ari uko nguko isi yacu ya kera yari imeze irahinduka mbi none igicucu kikavira kikaza kigasakuza kikataka buri wese ugatuka buri wese ubonye urumva ukavuga amatiku yawe yose kubera ko wabonye ahantu yavugiye bagutunze kamera urumva nkunda wenda Gasaro TV kuko ntabwo kajya kajya mu bintu bimwe ariko hari amacana amwe n'amwe agenda nakagura agakamera ari agashyira hariya agatangira rikaba ihuriro ry'ibigoryi byose biza guhuriraho byataka abantu urumva ntacyo mupfa nta hantu yakubonye akubonye ku social media ntazi ibyo ukora ariko ahise yirukanka aragututse wowe rero yihandagaje ugiye hariya ubuze amafaranga ngo ugiye ngo ariko ngo urabona ngo ugiye ngo rero nsarongo ngo rero nawe njya mbona ngo ugiye ngo urabona ngo naje kuri social media ngo ubungiye kukwataka ngo ngiye kujya nkumva ngo numpa amafaranga ngo nyoza amafaranga none ahangaha ngo aka kanya ngo cyangwa ejo ndabyukira ku macana yose ngo ngusebye twarasebye namwe twe ntabwo duseba ahubwo wowe niwe useba uvuga ibyo ngibyo kuko wowe usebya jyewe abantu baranzi bazi ibyo nkora wowe urimo kubivuga ufiteho ubikuye kandi noneho urakubitwa inkoni kubabaza ahantu wabi cyane ntabwo uri buri ndi bukureke urumva kuko iyo uzanye ubugoryi kuva muco wa kinyarwanda kuva kera warahanwaga urahanwa nabi cyane nk'ibintu nabonye byari bimaze iminsi bavuga ariko isabe sabe sabe abanyarwanda twasigaye twarataye umuco sabe nubwo wamusanga avuye mu musarane yawuguyemo bamwe bamuteramo amabuye umukuremo kuko umuntu ari mu byago buriya umuntu wese ugiye uriye n'agahinda gakomeye mufashe ujya kumushaka kugera buri munsi wabibonye wa social media niyo mpamvu utagiye umbonamo kenshi mvuga kuri saba ariko by'ikintu kimbabaza cyambabaje ubwa mbere abanyamakuru baje bantunze kamera mbivugaho nyuma nza kureba ntazi ko byizafata intera nk'iriya icyo nababwira abantu ni uko twava mu bintu by'amatiku sinzi n'abandi bantu nabonye ejo bundi batakana bakamerana nabi nabaye hari ni wa mupasiteri wundi bamwita nguke ni mu mupasiteri ni wa pasiteri aba babihoreje bihorere gutyo gusa se bihorere gutyo gusa bihorere pe nshya nikundira se pasiteri ko babaziranye uyu munsi nyine bihaza batakana bakamera aho bashaka kurwana ubuse murarwana ari mwebwe mwajyaga mutwigisha twawe ufatiraga urugero mukaba murange bwanyu mujye gufitana ibipfunsi ibintu byanyu murabona ari ibiki ahubwo wabavutura kandi mwijya kuri social media kujya kuvugiraho ubusutwa ugatuma isi yose itangira gutekereza cyane
izititire z'abantu z'ubupasteri n'ubushumba mwiziyangiza. Nimubone musengero zarafunzwe kubera ko igihugu cyazifunze ariko nta nubwo cyazifunze kubera ko hari ibibazo birimo bigomba gukemuka kandi mwabiteye n'ubundi. Uzashaka iki kiganiro cyihariye mbivugeho. Nta kibazo. Nibo babiteye kujya ngo bigende gutyo. Ubwo se nk'ibyo ngo abantu bafite umuco ari abapasiteri. Ubwo se ubupasiteri ni ubupasiteri nyabaki. Mwaje mugasekura imiti kwa Sara ngo mukabona aka kazi. Afite isekuru mugasekura imiti tukavura abanyarwanda. Ugiye gutanga imiti akazi ko gusekura imiti. Eh, nuko nta kubona kubura imikono. Kujya guhanurira umuntu ibyago. Nuvuga ngo abantu bagiye mu bupasiteri n'ubushumba kugeza aho igihugu. Igihugu cyari kigiye kurama kubera abantu bamwe na bamwe bagiye muri uno murimo w'Imana basha bafitemo n'ubugome. Mbahanza bahakazi imirimo ndayifite. Sekura imiti tujye kuyihinga niturangiza tworore inkoko tworore ihene abantu inzara ishire hanyuma amatiko ashire. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umerere mu mpande zose zisi tubabwira ko tubakunda cyane mwibwe mureba ibigano byacu umunsi kundi abari akagaruka uyu rumugoro bamwiza tujye kuganira na Dr. Salongo byinshi bitandukanye ngira ngo muramubona byari bigoye kumufatisha Saro byagenze bitu uyu munsi ko bundi dukora amasaha ya mbere ya saa sita tukaba dukaze saa 11:20 ntago kumbona mba ndi mu kazi mfite imirimo myinshi yo kwitaho. Niyo mpamvu mwategereje kugira ngo mbansoze ibyo gukora ku buzima bw'abantu. Yego. Hari ibibazo bibica byihutirwa. Ikiganiro ni cyiza ariko noneho mbona ko hari ibindi byagomba kubanza. Ibyo bibanza nyine. Yego. Ubwo rero ntabashuhuje ko mu mpaye ikaze Gasaro TV hari hashize iminsi ntavugana n'abantu. Abakunzi ba Gasaro, abakunzi ba Salongo. Abakunzi badukunda hirya no hino ku isi. Ndabashuje rero amazina yanjye murayazi Rwangirwa Wilsoni mwene Rwangirwa Zaria Dr. Salongo Bugesera. Yego. Abantu iyo dukoze ikiganiro kenshi bakunda kubaza nomero Salongo ariko mwaduhaye nomero yanyu nyivuga mbere kugira ngo muyumve mu kiganiro. Nawe ujye uyibanza imbere ariko. Yego. Ariyo 0787 13 17 37. Umuntu uvuga ati namugisha inama namuganiriza. Ese ko biri ku kiganiro bajye banayireba hari ku shize ari ku kiganiro. Bajye bayirebaho wo kujya kuyibaza muri comment si mwaduhaye nomero ya Salongo. Bajye bakurikirana ikiganiro mu kirangize kuko niyo soza ndayivuga. Ngiye gusoza ikiganiro ndayivuga. Yego. Kugira ngo muyumve mwiyumvire ko ari igihe bisohoye mu kanwa atari ukuvuga ngo wenda nomero se wasanga ariyo wasanga atari kuko abantu benshi. Abantu ba cyane cyane bakoresha Facebook barayoba cyane. Abantu bampostinga ku Facebook, bakampostinga ku Instagram. Kandi izo mbuga ntazikoresha. Yego. Barangiza bakora gupostinga bagashyira nomero zabo mukajya kubayoberaho muzi ko ari Salongo murimo kuvugana nawe kandi atari we. Ugasanga amafaranga yanyu ashobora kugenda mu buryo mutazi kuko abantu hanze ahangaha ntabwo bintu byoroshye. Yego. Saru, reka mpere ku muryango nicyo kintu rimwe na rimwe ujye ukunda no kuvuga ku munsi w'ejo bundi ndumva aribwo twabonye umwana wishe papa we umupasiteri witwa Pastor Claude. Urangije ati Gasaro ibi mpora mbivuga mpora mbyigisha ko ahanini ibi bintu biva kuba ati rimwe na rimwe hari igihe ababyeyi bataganiriza abana ati cyangwa se ugasanga hari ibindi bibazo abana baba bafite ati yo baraho mu mahanga. Be bire wabyakire gute kubona umwana yatera papa we icyuma kugeza ashize mu mwuka. Biriya ni bimwe njya mvuga by'umuco n'uburere butuvuke byo twigisha abana n'uko twigisha twize umuco. Uyu muco wa gakondo wa Kinyarwanda uburere uw'umwana naho umuvana naho ugomba kumugeza. Ababyeyi benshi muri kino gihe ntago bashobora kugeza abana babo mu kubigisha uburere mu kubigisha umuco kuko kirazira kikazirizwa kwegera umubyeyi wawe no kumuvuga cyangwa umubyeyi wawe kumutunga urutoki cyangwa kuba wamutonganya kirazira n'umwako. Urumva ni umuvumo utazakuvaho ariko umuvumo kera umubyeyi yajyaga gutuka gutunga tungo simvuma ndavumura kubera ko yibukaga ko aramutse akuvumye byagufata byakugwa nabi bikagukurikirana. Umwana rero kugera aho yica se na nyina ubwo yamwica urumva n'umuturanyi yamwica
ntacyo atakora ko ari ikihebe. Niyo mpamvu mbabwiye mujye mufata umwanya mwigishe abana banyu. Mwigishe abana tubafata umwanya nubwo bari ku mashuri ariko tubigishe. Kuko bigirayo byinshi. Niho bigira ubutinganyi, niho bigira ibiki yongiyo, iyo bavuye mu mashuri bajya mu zihe groupe. Ibintu nk'ibyo ngibyo byo gukurikirana umwana ukamenya uwo ari we. Ariko umwana iyo umufashe ukamubwira uti mwana wanjye. Dore mu muco wa Kinyarwanda. Iki kirazira kirazirizo iri umukobwa uzatwara inda kandi uzanarukuramo indwara harimo na za sida n'izindi ukamutegura hakiri kare yazajya mu myaka 18 akazabaza uko ubuzima bwe buhagaze ariko rimwe na rimwe n'amadini baratubeshye ngo gusambana n'icyaha kandi umubiri uzabigutegeka ahubwo ugisha ingaruka zibirimo urumva umuntu yumve ngo n'icyaha ugati nzasaba Imana imbabazi zambabarira ariko iyo umwigishije ibintu biri muri ibyo ngibyo n'ingaruka zabyo no muco wa Kinyarwanda kibivugaho kumwana w'umukobwa batajya mu guhura n'umuhungu imyaka itaragera umwana arabyumva akabigenderaho utabidwanje kubicisha mu mana iby'Imana biza byunganira bya bindi wabanje kumubwira niyo mpamvu rero abantu bona babaye ibyihebe ashobora no kwica umubyeyi akaba yamumereye yakwica nawe ubwawe kuko ntago aba yabanze kwigishwa ikintu bita umuco Mukanya gatoya hari ikintu uvuze ati nkimara kumva ibi bintu uyu mwana yakoze. Yarambabaje. Ati byarambabaje. Yarambabaje cyane. Nshaka n'uburyo cy'uyu mwana ati ngiye ubwe bwanje biyo bishoboka twakivugana atari ko ntibyari kumugwa amahoro. Ntago byari gukunda. Uko umwana utinyuka. Gufata amaraso y'umubyeyi. Ukayamena. Urumva umuntu ntabageze biteye ubwoba saro nuko kenshi duhora mu gutanga imbabazi no guhora tugira neza ariko ubundi umwana nk'uwo nguwo utinyuka kuri icyo cyaha kimeze gutyo none ku mubyeyi we amprise papa we uriya mwana rwose kwiye gukubitwa indi nkone ntazi nayivuye kuko jyewe nubwo nshyigikira nemera umuco nkemera ko umuntu yahana kandi akaba yanonye kongera kisubiraho ariko nuno hari ikiwoko abagomba gukubitwa jyewe yo noneho ntakwifatira cyangwa uri umwana wanjye ukampusha ntagushyira none nababaje ariko ni ukuri nababaje cyane ati ukampusha eh none we yabirangije sha ariko sinzi wa mugani nagiye mbona arabavuga bati nubwo ati papa we yari pasteur yitwaga Claude ati nubwo rimwe na rimwe ni byiza gusenga ati ariko nanone nyaboneka ati hari igihe abana baba bafite amadepresiyo baba bakoresha rimwe na rimwe wenda ibiyobyabwenge baba bafite indi mico itandukanye ati ababyeyi rimwe na rimwe ntibabe bagira iki bayimenya kuko kugeza isasaro ni gute ko umuntu yakiyumvisha ukuntu ko umwana ashobora kwica umubyeyi we uwo ubona byaterwa n'icyo wamugani hari abona abonye bamwe bati wabona amadepresiyo abandi bati wabona ari ibiyobyabwenge hari igihe umuntu depresiyo ishobora kuza nk'inakamera nk'ikihebe ariko cyane cyane aba yarubuze ababyeyi kandi buri ababyeyi ntago ari umubyeyi ubyara umwana gusa n'imiryango umwana kugira ngo ajye kugera kuri iyo level abantu b'imiryango baraterana bakamenya ngo uyu mwana gukira ngo bakamufatira nakiri kare urumva iyo bibaye ngombwa leta ifite ibigo bashyizeho by'ingororamuco urumva abantu bakunda kujyayo umwana bamutwara ugasanga ababyeyi bamwe barashakuje ngo bamutwaye ngo ahangaha ngo hadasobanutse ariko aho hantu baragenda bakakwigisha bakakugorora ukavayo uri umuntu urumva nokuvuga ngo rero muri kino gihe niyo mama mwagira ngo ari amadini adufasha kurera aba bana ari ababyeyi kuko umwana iyo akuriye mu idini akurira no mu muco biba byiza cyane akura atinya Imana akatinya gukora icyaha rero iyo umuntu ageze kuri iyo level yo kumva ko agomba kwica umubyeyi ushobora gusanga wenda ndeke kuvuga ngo ni imyuka mibi kuko benshi bakunda kubikora bakavuga ngo buriya ngo shitani yari yanteye ngo wasanga ari ibyo bamuroze abantu bose batekereza ibintu byinshi ariko kandi hari n'abo baba batabiroze kuko kugira ngo utinywe kwica umwana wawe bashobora kubiguteza ariko ibyo ngibyo ni ibindi umuntu yareba ku ruhande ariko cyane cyane umwana ageze aho ngaho aho hantu ni ibintu bibi cyane bikomeye kandi biba bibabaje yo bikaba ari ibitererano se abantu bamuteje kwica umubyeyi eh nabyo birashoboka cyangwa umuntu ukaba ari umugome nabyo birashoboka kuko kugira ngo utinywe gufata umuhoro ikintu iyo kikuje umutwe kigahindura ubwonko uko bwatekerezaga cyangwa utajya gukora iki ngiki ushobora kugikora azi kwabona wenda atema nk'intuza nk'igiti cyagabona ari watema nk'inkuru nk'insina
ugasanga arabikoze ari kuriya urumva we ntago ari ibyo ngibyo ndimo kuvuga ntago ari byo uriya yabikoze kubera umutima we wari wamaze kuba nk'ubinyamaswa Tuchia ni kukweritse. Tuchia ni daite kanya kwa mazi kuwangi nyama asuka. Yumba kagomba kumena marasa kama marasu yasi. Inu bibi chani. Inu bibabaji. Come on. Shai wa zenu kuriku imana. Ukawa wala kore imana, urumu paste, ukore imana. Ngana wawe, wiruga wisenje na mmasenje sho. Ngana waka, unoneho, aho kujira ngo yeleza. Uwena agurumu pasteri. Kuberi jisi. Agurumu pasteri. Uko we pasteur uje pasteur ase ubwo udaraheriye mu rugo rwawe wa pasteur iki Hari je ari kumwana kunanira wa Oya pasteur nawe umubyeyi ntabyuzi Byewe nkaba ndi pasteur nzi cyo gukora nkajya kwigisha abandi ntahereye ku mwana wanje cyangwa umwana wanje Ubwo se naje ubwo nuvuga ngo nibyo n'igihe cyose mbana namaze ndimo kwigisha abantu mba narababeshyaga mu gutumwanya umwana twe twakuriye mu idini urumva nkurira no mu muco urumva no kuvuga ngo data yavugaga cyangwa sogokuru akakubwira gutya ikakubwira ikintu iki n'iki ngiki urumva iki kirazira wabyumvaga kabiri urumva kuko data yadukujije adukundisha imana adukundisha n'umuco by'umuco akabikwigisha kwabyo ukabimenya anaze ukamenya naho ugomba kugarukira n'umurongo ntarengwa gusenga ugasenga imana ukajya wumva uko asenga urumva imico n'ubwo ngo imico ufata ni ya papa wawe bya mbere imico wundi ufata ni uwa nyoko mama wawe niyo mpamvu baca umugani mu kinyarwanda ngo uwibahetse wigisha uki wo mu mugongo none se ubwo umupasiteri umwana ageze aho agutema ibyo wigishije umwana ni ubwo buriya twakunda umuntu ava no gusenga cyangwa ari pasiteri akaza agakataka nyina ugasanga araya muniga ugasanga araya tera imigeri ugasanga wenda yasinze ibyaha byabereye mu nzu umwana nawe akazakura ari ikihebe umwana akabagira mu gasozi yongiye ntumenye yo yagiye ngo wagiye mu masengesho wagiye gusenga sibiki ntabyo kubera ko umwana icyo agomba kuba cyo kigomba kuba kiri muri wowe amaraso yawe namwe ibitekerezo byawe n'umwana nibyo ibyo akora yigana ibyo ukora umwana nibyo yigana niba wubaka umwana nawe azafata umwiko atangiye kujya kwigana kubaka urumva niba usenga umwana azakura senga uko uzaba umutoze gusenga usambwira ho kuryama adasenze ngo atakambira imana ibwire ari cyaha abikuriremo abizi ariko nabona bya bindi uvuga nyumuzuka ubwo binyuranya nabyo mu rugo urumva uzukanyuranya nabyo ukabaconshomera ukaza uteragura imigeri bidomora no munzu umwana azamenya ko bya bindi uvuga ari ukumubeshya niyo mpamvu rero udashobora kumwanga ngo pasteur ngo umwana wa pasteur ngo ukanga ubiki ugasaro nabo banza utazi abantu nabo ntabwo uramenye neza cyangwa usimbise ibintu bitandukanye na titre y'umuntu buriya nuko abameze bitandukanye nese ko ushatse kuba akora pasiteri bakora iby'Imana ishaka bahari cyangwa se dufite barahari barahari ariko si bose niyo mpamvu nkubwiye ngo ngiye ndatanga urugero kuri data ibyo yanyigishije indangagaciro zo yari afite nizo nanjye nakuriye soko kuri ibyo yitwaraga ko yitwaraga ntabwo nigeze mubona koze urushyi mama niba hagiye gutongana agategereza ko tujya kuryama tugasinzira cyangwa bakaba bagenda bagasohoka bakava mu rugo bakajya hanze mu rutoki bakicara bagatonganira bakarenza bikabirangiza ariko kugira ngo bataza gutongana abana bakangirika bakavuga bati papa ni inyamaswa papa kubita mama kandi bakabyumvikanaho akavuga ati ntuzatonganira imbere y'umwana niba ushatse umugore ukaba ugiye gushaka umugore ndavugira insoresore batarashaka shaka umugore uzi icyo ugiye gukora kandi ubimubwira ukiri umukobwa ubwite wa mugore we ngiye kuzagushaka ngiye numva uri wowe guyanye wa mukobwa dore imyitwarire witwara sinyizi ariko ndashaka ko uzaguma uri umukobwa imyitwarire winyitwara uzabe gutya umwana tuzabyara tuzabyitware gutya ntituzatonga n'abana bareba nitugira mu gishimana ikabaduha urumva ntituzaba ingaruka z'abana ntuzigere ngo utinye ukuntuke mu bantu cyangwa usuzuguza umwana areba kuko hari abagabo bahari cyane n'abagore atinyuka agasebya umugabo we mu bantu ubu basigaye haze social media ngizi zaje nziza ariko zigiye kuba mbi kubera abantu urumva umwana akajya kuri social media akavuga ibintu akavuga se umubyeyi akajya hari akavuga ngo jyewe ngo naryamanye n'imbwa kandi afite abana ibi ni bizagira ingaruka zikomeye ngo jye nasambanye n'abagabo ngo 15 uri umukobwa ukabivuga utarashaka umugabo
ugose ubuganaye kandi ubuzima bwawe ni burebure ufite imyaka 33 28 ugose uzagira imyaka 80 abana bazareba ibyo bintu ese uzaba urimo kubigisha ibiki nukuvuga ngo rero ahise igeze ihirajya habi abana turo turabigisha ntago abantu bagihimba ntago abantu bagifite ubwenge nkuko abantu bakera bari bafite urumva abantu bakera bavumbuye ibintu byinshi ndi kivumbura nize umuntu waruzi ku gitoki yavamo umutobe kikavamo n'inzoga byahimbwe n'abanyarwanda urumva ninde umuntu wahimbye ingasire ishobora gusya amasaka ninde umuntu ushobora ni ibiki bishyashya tuvumbura turajya kwiga turigishwa n'abazungu ibyo bize hehe wundi mwiga ibiki ubumenyi ni bwiza ariko noneho tuvumbure umwana afata umwanya wo gutekereza no kuvumbura azabyigishwa nande nase kandi nase nawe ntabyo afite ese azavumbura bikwiye ni ukuvuga ngo rero ikintu cyose uzajya gukora tekereza kabiri niba ngiye ku mbuga nkoranyambaga kubera ko umuntu yampaye 2020 ngo ngende mvuge ko nasambanye n'imbwa kubera ubukene mfite umenye ko bitakugiraho ingaruka ayo mafaranga 20 urayarya ariko ejo bizakugiraho ingaruka ikomeye niba ngiye ku mbuga nkoranyambaga uri mu mama ukennye ariko gukena kwawe kuri uyu munsi siko gusobanuye ko uzahora ukennye ukagenda ukavuga ibintu bizahora wikugira ingaruka abantu bose bazakwibuka ko ibyo bintu wavugaga byabaye kandi utarabaye ugasanga abakobwa beza hano kuri social media baravuga ibintu bariho baravuga ibintu bishyira ubuzima bwabo muri risk kuko ikiri ikintu kitazahanagurika igihe cyose ariko kubera ko waguhaye senkani mili ugiye gukora ibibara numara gukora iyo nkuru undi munyamakuru nawe agushake kubera ko yabonye byatwanze views wabonye nyinshi undi nawe agushake nawe ngiye usubire muri bya bindi wavuze abantu baseke bakamugirira imbabazi rwose uriya mukobwa wo wafashwe n'abagabo ku ngufu 5-10 kandi nta n'umwe wagufashe ku ngufu warabitanga gureba wabihaga bo wabihaye nta n'igiceri banaguhaye uheze ukajya kubeshya ngo bagufashe saro wajya umva baranunsetse koko barahari ndasanga barajya kubeshyira ngo bamufashe ngo papa wanjye ngo ugiye papa wanjye ngo yamfashe ku ngufu ugatinyuka ntujye ubibona ntujye ubibona papa wanjye yamfashe ku ngufu ngewe bana yankuraga gutya urumva utuntu basigaye bakerera kugira ngo cano zikore zizamuke zikorere ibingibi bibi Gasaro TV aho bavuye utanga ibiganiro cano utanga ibiganiro byiza igakura urumva igakura genda cyane igakura ariko ntabwo ikuzwa nuko watanze ibintu by'ibinyoma wateranyije abantu wagonganishije abantu mwakereye ibintu biri aho ngaho bishobora gutuma abantu bagutekerezaho batekereza kabiri yego none se saro hari akantu mukanya uvuze ngo ubu pasiteri cyane ko wowe ujya unavuga ati njyewe ntago njye nemera kuba umuntu ari pasiteri ku mbuga nkoranyambaga ati kuko hari benshi cyane baba bari mu rusengero kubera iki utabyumva kuko umuntu ashobora kuza kwigisha kuri izi mbuga nkoranyambaga zacu akanaba yakigisha umuntu utari basha kubagera muri urwo rusengero barahari ariko kandi nanone hari abandi babikora mu nyungu zabo urumva insengero zirahari abapasiteri bigisha ibyiza barahari ariko hari n'abandi baje bameze nka za zindi nk'impehe bameze nk'ibirura urumva nta bibiri ufashe ibintu byose uravuga mu kanwa gusa ntabwo ugenda mbona umuntu ufashe bibiriya ngo ayizane tuyibone ngo ubu ngubu byaroroshye no gufata telefone ukajya gushakamo imirongo muri bibiriya kuki mutazi kugira ngo muzigendane dusomere n'imirongo tubibona kugira ngo dusomere aribyo numva ahantu ahubwo basigaye bafite ubunebwe ahubwo bafite inzara yo gushaka kurya cyane kurusha kwigisha wamara kutwigisha nk'uko nguko ituro nirize sinanze ariko ushatse kujya kuri social media ukajya gutubwiza ushatse wabanza ukajya no guhinga ukajya mu murima ukajya guhinga mukorora n'ihene n'amatungo ubundi bya 10 n'amaturo kera ko byabagaho mu gihe cy'abayuda amaturo yayemera mu gihe cy'abayuda se ko bakoraga n'abayahudi kubera ko babaga mu gihe cy'ubutayu kandi umwanya wabo bakawumara mu nzu niho he pasiteri ubu ngubu ushobora kumara umwanya mu rusengero yicayemo amasaha yose bafite n'indi mishinga ubuzima bwarakomeye bafite ibyo bakora urumva bafite ibyo bakora nibahaguruke rero tujye dukore n'ibindi bintu tworore witungwa n'amaturo gusa kamaturo nawe nawe yasaba hari insengero nyinshi ko zafunze amaturo arahari abantu basigaye bajya ubu ngubu
igihe cya corona niho naboneye ubusambo bw'abantu bamwe na bamwe niho naboneye ubusambo kuko nanjye ubwanjye abantu barampamagaye aho nashoboye kubafasha narabafashije b'abapasiteri wagize neza pe ariko ikintu cyari kibabaje ni ukujya gusaba umuntu ituro kandi n'abatasohotse mu nzu ntabwo yasohotse mu nzu urasaba ituro ugenda rikura he nawe ntabwo ufite urusengero ntirufunguye ntabwo naje gusenga ubwo wenda reka tuvuge ko uwo muntu aba yasevinze menshi yagombye kuba yarasevinze sinanze ariko noneho wasabye usamagaye n'uriya urumva imana yica inzira nyinshi ari inzira nyinshi wagumye kunyuramo kugira ngo ubone n'amafaranga unakore muvane mu maboko mu mifuka dukore n'ibindi bintu byinshi byazana amafaranga noneho rero naboneye ko ibintu bikomeye umuntu mwiriranwe niyo kuri abapasiteri rimwe na bamwe na bamwe muri abagome ahubwo muri n'abatindi mwiriranwe mu rusengero murangiza icyumweru muri mu masengesho warangiza bagasimushyira kwibara duture njyewe maze icyumweru turi mu masengesho ntago natsimbuye ikirenge cyanjye urumva urangije ngo duture ndatura iki gihe nanjye tumaranye icyumweru ntajya no gukora icya mbere wanyishe mu mutwe sinagiye gukorera amafaranga icya kabiri nari kumwe nawe urangije umuture shyira icyuba hariya umuntu nakuko nakimpamba wari usigaranye ukagakura ariko agatura ubu ngubu bati mujye kubara bakajya kubarira hirya hariya ejo akongera ntabwo birangiye ejo akongera yaboneka isaha yo gutura irageze kandi abatura bari muri ya ngando nanjye najemo nta mafaranga rwose dusigaranye abantu nyaboneka ko hano nta mafaranga ntutuye turabaho gute muhamagara imiryango yanyu bateze amafaranga hari umupasiteri ugeze gutongana muhamagara bo mu rugo bahuze amafaranga mutura imana turabaho gute amahanga mbese ubwo ngubwo urumva ibyo bintu ntabwo ari mwese ariko kandi nyagasani niba yesu mwemera cyangwa yesu azamanura umuriro mwa wundi mujya muvuga azatwika benshi kandi azahera mu bashumba azahera mu bashumba ushingiye kuki kuki uvuze ngo azahera mu bashumba babaye ibirura bararya intama twebwe ngo turi intama zabo nundi murazirya nundi murazirya kuzirya si muzayobora iki ni ikibazo gikomeye ubundi abantu be pasiteri titire pasiteri ni titire ikomeye kuva kera ni umuntu wambaraga ikoti n'uyu munsi akaberwa akubahwa uburyo amaturo yasabaga kera n'uburyo byabaga biri ku murongo ko ku isabato niba ngiye gusenga jyewe igihe cy'amaturo kikagera kirubahwa none babaye kuri YouTube niyo nagiye gusenga ituro ryo ku isabato nariteguye nkarijyana nkarishyiramo hari kubera ko nzi ko rikora umurimo w'imana nuwe ni ugufasha abantu urumva ugufasha abantu pasiteri arayarya abe menshi asaguke agende yubaka amashuri arengera abana urumva nk'idini ryanjye nakuriyemo nzi ko rikoze ibikorwa byinshi cyane kuba uri kuri YouTube si uri umupasiteri ntibishobora kugira ingaruka nziza ubundi se ubukora iki kuri YouTube nta kibazo wambwiye ko wakwigisha abantu bari mu rugo yes nanjye nkunda kubikurikirana ariko kuki uze kudusengera twagiye mu rusengero turi hafi tukajya gusenga ariko kuri YouTube bamwe benshi ni ibisambo harimo abantu birukanywe mu nsengero baciwe mu nsengero kubera ibyaha byabo bajya kuri YouTube ariko ubundi idini ni ryiza kugira aderese mu idini aho barizwa birigisha biraturuhura bararimba tukaruhuka imitima urumva abakorari bakaza korari kaza igomba kwambara niyo ya maturo mu rusengero akora usengeramo ibikorwa byinshi abakorarisite bakambara bakaturirimbira bakeye bakanarya bakabaho kugira ngo babuse neza ayo maturo twemerewe kuyatanga kugira ngo ibyo bintu bigende neza sibyo ariko noneho wowe wansengeye umaze kubasengera mwohereze ituro aho ngaho biravuba vuba telefone mesaje muri korona bari basaze umuntu wese bafite ikayi bafite nomero y'umukirisito bize amafaranga urumva kuvuga ngo rero bino bintu tugomba kubyitondera imirimo y'imana iragutse ni myinshi insengero bazivuzeho zimwe ziranafungwa kubera iki kubera ubugegera bwaje mu bapasiteri buri wese aravuka agashaka guhita aba pasiteri uwo munsi ngese ko ntamubaye ntabwo nari mfite impano yo kubwiriza se
Warufite mano kubwiriza giye nabwiriza nange mugakizwa mukanafashwa ariko ntabwo ari umuhamagaro wanje nisanze ndi muri gakondo nko kuvura abantu mwungira igicibwa ngo ndumupfume mwungira igicibwa kandi nakazi nkuko wajya kufita iduka hari yoga ukava hano ukajya kwiduka wava ugasugataha nk'umuntu uri muri Mateus ukora nokuvuga ngo giye we kwisanga ndi muri gakondo ari impamvu kandi yo nisi ni imigambi y'Imana kubera iki kuko Imana inzira zayo nibihumbi gakondo uvuze nabugiyemo umugisha mwinshi navuyemo abantu benshi harabo byakunze nabo bitakunze ko nago ndi Imana ariko abenshi bangiriye umugisha kandi barishimye baranashima urumva uwo nakomerekeje cyangwa ntakoreye neza ngo yishime nawo azambabarire ariko ntako nagize kuko ntago ndi Imana ngiye mvugisha ukuri nago wenda mvuga ngo mvuye n'ibyose n'ijana ku ijana hariho bintu bitagenda neza bitewe n'impamvu runaka ariko tujye tumenya ukuri urumva wikumva ko wowe kubera kuri pasiteri sarongo kaba akoraga ariga muri gakondo turunganirana yewe niba namwe ngo niba navuye umuntu agakira ari Imana yamunyoboyeho waramusengeye ntakire agarwa gushima mu rusengero hari abantu navuye bagiye mu rusengero muri ADEPR barabaca kandi bari barabasengeye byaranze ariko urumva bagacinywa bakambwira ariko se yakuvuye gute usiko ari warahinamiranye utaragendaga uzikutegukaga sarongo niba kuvuye ati nanjye nzajyayo ariko noneho byagaruka muri societe cyo cyagiye kwa Salomo yagiye mu bapfumu kandi nyuma gacuru hane zandangiye wakuvuye ariko yagiye ajya kumusebya kuba yaragiye muri gakondo akabona igisubizo ni icyaha ese kuba wowe uri umucuruzi w'ibirayi ngiye nkaba ndi umucuruzi w'ibitoki ngiye w'amateke mbi gicibwa ntabwo ariko bigomba kugenda ntabwo abantu bamenye Imana ngo ni iki ntabwo abantu bamenye Imana ngo ni iki ijambo bukonikoni n'ubupfumu na bibiliya hari ibyo yamagana kubera ko birimo ibice byinshi harimo abaruzi njye ntago ngo mu gice cy'abaruzi ngo mu gice cy'abavuzi bavura abantu bagakira njye ndi antivirus ntago ndi virus so nuvuga ngo rero niba ndi antivirus ndwanya virus ari we muruzi wa roza umuntu te ntwahoze tuvuga by'abana basaragurika baka umuntu akagira atemase nabyo bibaho imizimi ikaba yagutera ari guteza ugasanga umwana ariho arakubita nyina ahubwo unyubikije akandi kabazo saro sinzi wenda nimba icyo kintu ako kantu karabayeho koko ndakwibariza nkawe nyirubwite wakajikanje hano ndakwibariza nkawe nyirubwite ayo makuru nayumvise hano ati ariko rimwe na rimwe ati tujya tubona pasiteri kuri YouTube ati mu minsi yashize ati hari umupasiteri atigeze guhamagara Salonga amubwira ati njyewe ahubwo hari umupasiteri rwose unzengereje umereye nabi ati wa mu muti bikagenda gutya na gutya ibyo bintu bishobora kubaho umupasiteri akagusaba kuba mugenzi we wa mu muti akagira igikundiro kurenza undi ari umupasiteri gusa se byinshi no gushaka imbaraga abenshi ntabwo bashaka imbaraga z'Imana Azi gutanga izo mbaraga se? Eh cyane none se twebwe muri gakondo dufite ibintu byinshi. Bimwe nawe nkutazi. Njye nti mfite imbaraga yange mvura abantu. Pasteur nako aba yayibona akayikunda. Akayikoresha mu rusengero kunyuranyije n'Imana. Akavuga Imana ari ku muntu agakira. Benshi se siko babikora. Benshi bagendera mu mbaraga za gakondo bakavura abantu bambaye makote cyangwa bakabagira n'ibyumba. Bahandi bavanga ni icyumba cy'amasengesho. Washora kujya kagusiga umuti ngo yabuvanze n'imivuvanye kwa Sarongo akawuvangamo nari amavuta ya Elayo urumva yarangiza kagusiga amaguru akabyimbuka kandi ngo yabyise by'Imana kandi umuti yo kuyiwanje no kuvuga ngo rero twebwe bapfobya bavuze ko twebwe tudasobanuka turi abantu bakabyitirira Yesu kandi mwe byabikuye kwa Sarongo n'ahandi hano Nisewe kubera iki ubuzi ko mu pasteri ndabazi murangore yose ndabazi ahantu henshi Nese kucyo mu pasteri agusaba ibyo bintu warangiza ukabimuha kandi uziko kandi nziko bizavura abantu ntabwo abinsaba gusa Fonasi ngagomba kugishyurira nuko kuvura eh nengizo nkugira na muntu wo kugirira umuntu nabi nabo baragushaka ahubwo atagenda ashaka gusumba kanaka ndabona yaranduse ndashaka muceho ngira abayoboke benshi wasigare hasi kubera gasuzuguruke n'umusugira ngo arega akagwamagara gusaba umuti kandi wewe witwa umupfumu undi twakoze imana exactly behind the scene ibintu mutabonesha amaso ibyo mutabonesha amaso umuntu mukamubona yaje akoze ibitangaza mu rusengero runaka abenshi
ahubwo reka mbabwire mujye muza ku mugaragaro nko kujya mwishayisha ubundi mwamwishye iki muje gushaka ikintu cyiza turabure nko kujya muza mwishayisha muze ku mugaragaro wambaye n'ikote na karuvate je ne sais pas si tu es un homme qui a été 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 un niba ushaka kugira ngo wende utaza kugira abantu bakubona ujye ubivuga mbere wabwo tugende zaza gutya nkaguha amasaha y'abantu bose baba bamaze kugenda ukaza ukivuza ukitahira amahoro kandi ikindi ni uburenganzira bw'umuntu kuba atahuza andi masuku kubera ko abanyarwanda twabaye ababi umuntu araza mwamara kwahurira mwese mushaka umuti w'agasohoka akakuvuga uriya muntu ajya mu bapfumu uriya muntu ajya mu barozi ahubwo already batwise abarozi banyise umurozi nanjye uriya muntu namu yajya kwa Saro ngo wabibwiwe n'iki utagiyeyo ninde wabikubwiye amatiko yakuye ariko ubwo ntabwo muzi no kubaza abantu wamaze umuntu gyewe urimo kubwira iyo nkuru y'amatiko nakubaza wowe ubundi wamubonye wabibonye he wambonye nise Saro akandi kanono sho kwibaza niba umuntu akwatse nka gutyo umuti kuri kamera wenda ntabwo uba uvuza amazina ni byiza nibanga ry'akazi ariko nubuhita ugira umunyenye ukavuga ati namvuze ati umuntu yasabye umuti wo guca kuri pasteur mugenzi we agira abayoboke benshi nubuhita uvuga ati ubutaha ntago nzabona ndi mu pasteur unzaho azatekereza ko nzabivuga wenda kuri kamera akagira ubwoba cyangwa se abakiriye subiza yishaya imatungo asubiye hije ni ukuvuga ngo yego ngo yagira ubwoba ngo bw'iki ati niba sano ngo se yaravuze ko mu pasteur wamwatse mbese navuga n'igikundira ubwo kugira ngo ace kuri mugenzi we abyo nabayoboke benshi aganze yego aganze humura ati nta undi wundi azanyoboka kandi yarumvise nabivuze kuri social media yewe kuvuga ibintu hano kuri social media ntago bisobanuye ko nimamaze kubivuga nzavuga ngo we waje kwa iwanje ni kanaka yego ubwo wowe uva mu kabyivugira ntago ari sano nguzaba bivuze kuko nuwo ngo wabivuze nababivuga ntago nabatumye ngo bajye kubivuga ahubwo abayivuyemo urumva uba ari umunyamatiko urumva aba ari umunyamatiko nta n'ikintu na comment nyinshi nabishyiraho kuko jyewe ngira ibanga ry'akazi nkunda akazi kanjye niba jyewe uje kwivuza nziranye nawe kandi ndakubikira ibanga ryawe kubera ko ni uburenganzira bw'umuntu kuko hano hanze muri sosiyete uburyo bashobora gufata ibintu n'uburyo butandukanye n'uko umuntu ashobora gutandukanya ibintu cyangwa se nicyo gituma uvuga uti nyamara n'ubwo wenda hari bamwe bakoze imana ati ngiye bakanyita umupfumu kandi banyoboka nicyo kijya kikurakaza none se nyine nibyo ginda akaza nyine wowe uranyoboka wenda wagera byuga nansebye urumva wagera ukavuga na kandi ushaka umuti urumva umuti rero uvuga ngo ya mana yawe nibitagufashije ukaba wemeye iyo sarungu yemera kandi imufasha urumva byubahe wubahe uriya muntu waguhaye izo gahunda zawe zikagenda neza ariko wakubita abana b'abantu ubundi wabahondagura ubundi hari igihe ntego izo nkuni nkayishaka kuyivutura nk'umuntu abashumba mwabaye iki koko abashumba mwite ko muragiye intama ko muziye kuzihemukira ibintu byo kuri social media ngaho bwe twarumiwe se abantu bafuye wundi twebwe isi yatwegereje n'ibigoryi hafi iyi social media kera giye ntari guhira n'ikigoryi ubundi ugabo no umuntu yatetesa ngo rarantuka ki video hirya za nyamasheke mu bihuru ntago kizi ariko kubera ko cyabonye telefone sarongo uri umushumba ntago uzi ukuntu imitekerereze y'abantu iteye urumva ariko kubera ko waguze telefone ya smart uyibye n'umuntu uhita ujya hari ugiye kwata ku muntu isi rero yatwegereje abantu bose muzabona n'ibitari ibi ngibi urumva ntazajya aho urudukiriya mu mubone yegereye umuntu atagomba guhangara ubu ngubu abantu bakomeye aba VIPs begerewe n'ingegera zose kubera yuko isi yatuzaniye ntabwo ubundi se wese aho nakwicara ntushobore no kwicara ntangire nge watera mu ngo hagere ariko kubera social media yakunyegereje urampangara
urumva ukamvuga kwantuka urahangara ministre ukamutuka urahangara umuyobozi ukuyobora ukamutuka ngo ntago meriyawe bazayibona cyabageze gutereta kubera ko nayo yemera uburenganzira bw'umuntu bikabikabaho ariko ubundi ntago byabagaho ndiyewe se wankura he uretse kunyumva niba wumva ngo sarongo atuye mu Bugesera waranyumvise social media mbere yuko ziza cyangwa warambonye kuri televiziyo cyangwa ukamva kuri radio ntaho uzabyandika ntaho uzabivugira ariko no social media yabaye na nziza kugira ngo nawe wewe ushobore kwegerana n'abakomeye niba uje kwegerana n'abakomeye rero menya abakomeye uburyo wegerana nabo urumva uje wambaye ibikoto turutse iyo ngiyo nguje kuba pasiteri uje kwica izina ry'abandi hari abapasiteri hari abapadiri urumva hari abanyamadini bubashywe bakomeye banabyize bafite amalisansi yabo nawe ugahurudukiriya from nowhere uraje no ntago ari ibyo ngibyo ntago ari uko ngo ku isi yacu ya kera yari imeze irahinduka mbi none ikicucu kikavira kikaza kigasakuza kikataka buri wese ugatuka buri wese ubonye urumva ukavuga amatiku yawe yose kubera ko wabonye ahantu yavugiye bagutunze kamera urumva nkunda wenda Gasaro TV kuko ntabwo ajya kajya mu bintu bimwe ariko aramacana amwe n'amwe agenda akagura agakamera agashyira hariya agatangira rikaba ihuriro ry'ibigoryi byose biza guhuriraho byataka abantu urumva ntacyo mupfa nta hantu yakubonye akubonye ku social media ntazi ibyo ukora ariko ahise yirukanka aragututse none se niba agiye mu email yaranditse agiye kuza Instagram ashyizeho ibintu by'ubugoryi bwose bubaho kandi ni wenda rugero avuga imana wowe uri umupfumu wenda wawe nese murahurira iki ndakurira nta no gufubura ku mfuguru ese wenda ndahurira nawe nge numva mwagahuye wenda akubwira yewe uje guhura nange menye kikuzanye aza kukwigisha ati gutya na gutya uje guhura nange uje guhura na sarongo n'amafaranga hari ufite none nange cyari kije no ufite guhura na sarongo n'amafaranga none se nzagukonsidita nze mbonane nawe ngira ikibazo cyawe none wowe rero yihandagaje ugiye hariya ubuza amafaranga ngo giye ngo ariko ngo urabona ngo giye ngo rero usarongo ngo hari nawo njya mbona ngo giye ngo urabona ngo naje kuri social media ngo bungiye kukwataka ngo ngiye kujya nkuva ngo n'umpa amafaranga ngo ngeze amafaranga none aha ngaha aka kanya ngo cyangwa ejo ndabyukira ku macana yose ngo ngusebye ngo ntigiye twarasebye ambwe twe ntago duseba ahubwo wowe niwe usebe uvuga ibyo ngibyo kuko wowe usebye agiyewe abantu baranzi bazi ibyo nkora wowe urimo kubivuga ufiteho bikuri kandi none urakubitwa inkoni kubabaza ahantu wabicyana ntabwo uri buri ndi bukureke ntabwo ndi bukureke urumva kuko iyo uzanye ubugoryi kuva mu muco wa kinyarwanda kuva kera warahanwaga urahanwa nabi cyane uzareba abantu bagiye banyataka benshi bahuye n'ibibazo kubera rya sengesho nabasengeye icyo unyifuriza gikubirwe karindwi icyo unyifuriza mu mutima wawe noneho nundi ngitekereza kukivuga mu kanya wamaze kubona n'ibihano cyangwa se inyuma wongera usaba imbabazi uyikureho uvuga uti jyewe nari natatse kanaka none mbabarire ntabwo byari bivuye ku mutima aho ngaho none uhita ubabarirwa ku kanya utiriwe unabinsaba none ko ni nacyo kibazo nsorezaho ko nzi ko ujya utabara abantu ufasha abantu kandi ndetse nigeze kubona rimwe mu minsi yashize yambika rimwe twese kera ariko bizangira amahoro akagira ibyago kuki utamutabaye nuna mugereho byatewe n'iki icyo cyazo nyo kubarize mu kiganiro yago se yagize igihe narabimenye eh ntabwo abimenye agiye ntajya kuri social media kenshi kubera mu mwanya wanjye ntabwo yagize ibyago ki yapfushije umwana oh yapfushije umwana ntabwo byo nabimenye vuba vuba ngaha si muri uku kwezi gutangira oh sorry ntabwo nabimenye uzamusure bambi uzamusura ezo keri ni umwana uze muri social media vuba no mujyambere gusa icyo namusaba no kujya ava mu matiku no ibintu bimwe na bimwe bitamfitiye akamaro ariko gupfusha umwana ni ikintu cyago kibi cyane gikomeye cyane cyamubayeho sori dari yoza kubimenya ntabwo nari kubura none kuza na isukari kuko jyewe uruhande rwo kunenga ndanenga nkanatesha ariko nkanashima kandi nkamenya n'umuntu uri mu byago ko umuntu aba akeneye kubabwa hafi urumva hari nk'ibintu nabonye byari bimaze iminsi bavuga bari kuri sabe abanyarwanda twasigaye twarataye umuco sabe nubwo wamusanga avuye mu musarane yawuguyemo bamwe bamutera amabuye umukuremo k'umuntu ari mu byago buriya umuntu wese ugiye wiye n'agahinda gakomeye mufashe
ujya kumushaka kugera buri munsi wabibonye mu social media niwa utagiye umbona mu kenshi mvuga kuri sa ariko cy'ikintu kimbabaza cyambabaje ubwa mbere abanyamakuru banje bantunze kamera mbivugaho nyuma nza kureba ntazi ko byizafata intera nkiri ariko none naje kureba Sabe waguye hasi Sabe ufite agahinda ko kuvunika Sabe uhe n'ikibazo gikomeye noneho isi mwese abanyarwanda mwenshi muramwota danyago yari rataga yakoraga ibiki n'isa tirase ko yarafite amafaranga sinkibyo byose Saru turagushimiye igira icyo tubwira dusoza n'ikiganiro icyo nababwira abantu nuko twava mu bintu by'amatiko sinzi nabandi bantu nabonye ejo bundi batakana bakamerana nabe nabaye hari ni wa mpasteri wundi bamwita nguke ni mu pasteri ni wa pasteri aba babihoreje bihorere gutyo gusa se bihorere gutyo gusa bihorere pe cyane kundira se pasteri ko babaziranye uyu munsi nyine bihaza batakana bakamira aho bashaka kurwana buze mu rwanda ari mwebwe mwajyaga mutwigisha twawe ufatiraga urugero mukaba murangwe bwanyu mujye gufitana ibipfunsi ibintu byanyu murabona ibiki ahubwo wabivutura wabavutura giye nkunda umuntu ukora ibintu byo kugira abandi inama nziza niba pasiteri atambikiriye kuko wakunzwe n'abantu uyu mu rwanya mushyigikire mugendane mu murongo mwiza kandi mwijya kuri social media kujya kuvugira ubusutwa mwijya kuri social media kuvugira ubusutwa ugatuma isi yose itanya gutekereza cyane izi titre z'abantu z'ubupasiteri n'ubushumba mwizihangiza nimubone musengero zarafunzwe kubera ko igihugu cyazifunze ariko nta nubwo cyazifunze kubera ko hari ibibazo birimo bigomba gukemuka kandi mwabiteye n'ubundi uzashaka ikiganiro cyihariye mbivugeho nibo babiteye kugira ngo bigende gutyo harimo abantu bamwe na bamwe bahanuraga ibintu bitari byo bakaraza abantu mu buvumo ku buryo wagera ngo ugende wiyahura Imana yavuze ko wiyahura ukajya kwiyahura ugapfa Imana yavuze ko ariko muzi ibintu byo mu madini Imana yavuze ko ugenda wiyahure genda wurira igitera hejuru umanuka uguruka ugende wipfe cyangwa se urahita ujya gukomereza ujye mu ijuru nawe ugaguruka ubwo se nk'ibyo ngo abantu abantu bafite umuco ari abapasiteri ngo z'ubupasiteri ni ubupasiteri nyabaki mwaze mugasekura imiti kwa Sara ngo mukabona aka kazi bafite isekuru mugasekura imiti tukavura abanyarwanda mukava muri bungi akazi ko gusekura imiti eh nuko nta kubona kubura imikono kujya guhanurira umuntu ibyago nuvuga ngo abantu bagiye mu bupasiteri n'ubushumba kugeza aho igihugu cyari kigiye kurama kubera abantu bamwe na bamwe bagiye muri uno murimo w'Imana basha bafitemo n'ubugome urumva bamwe babizanye amoko birakomeza birazenguruka urumva umuntu akangira uwundi mu idini urumva ibintu bibi cyane kugeza aho igihugu cyari ntabwo cyabirebe ntumugire ngo buriya gufunga insengero no kubera ko ari uko zisa nabi ntabwo ari uko bizazuje biriya byanga ni ukuzifatira ingamba kubera ibibazo byari biri zirimo imbere ubwazo kandi cyane gukemurwa n'abapasiteri nuvuga ngo bagombye kuba bafite ihuriro ribagenga n'umuntu akajya kujya mu idini no gushinga idini afite umurongo ariko nta musimamo urumva nta musimamo aha reka twitahire ikiganiro reka tugisoreza aha ngaha ndanigende katugisoza urakoze cyane ehe ntabwo nafata ku nkomo da zana mikoro yanjye nkunyigufashe ndayifata inkoni yo shwida urimwe zabashaka mbasengere mba kubita isengesho eh uzaza umunsi umwe mbasengere bereke isengesho rya nti rya sarungu mbasengere rya gakondo mbasengere no ku Mana yo mu ijuru eh ni mbere ku kuntu Imana yo mu ijuru ikora mbabwinyime basabiye kandi iyo zabafasha ubahe nakazi icyo mbahanza baha kazi nyirimo ndayifite sekuri imiti tujye kuyihinga niturangiza tworore inkoko tworore ihene abantu inzara ishire hanyuma amatiko ashire Gasaro TV.